twongere dushime Imana. Mana turagushimiye nanone kongeye kutugarura amahoro, wagize neza kurinda ubugingo bwacu n'imibiri n'imitima. Tugarutse imbere yawe nanone abana bawe, uduhe umugisha kandi udushoboze. Mwami Imana, ubutumwa bwamamare ahantu hose, abantu bose bahindukirwe ku bw'umuntu bwawe kandi baguhindukirire. Turagusabye kugira ngo bane natwe muri byose, kuko kwe kwiza kutugumeho mu izina rya Yesu. Amena. Ushize ndabibutsa ko nitwa Igihozo Josiane. Ndi umudamu ufite umugabo n'abana batandatu, usengera Igikondo. Hanyuma ubushize twari twashoje icyigisho, dufite igikingi cy'ubuzima, dufite igikingi cy'icyerekezo. Ibyo byose ni ibintu twagiye tuganiraho. Hanyuma rero nagira ngo tuganire kuri aya masoko uyu mukobwa yasabye papa we. Ndibutsa ko twasomye mu gitabo cya Yosuwa ibice 15, umurongo waho wa 13, tugeza ku murongo waho wa 20. Aha rero twari tugeze ku murongo waho wa 19. Uwo mukobwa arasubiza ati, ungirire ubuntu dore wampaye igikingi iku si mbere ntiwampa n'amasoko y'amazi. Nuko amuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka tuganire kuri aya masoko uyu mukobwa yasabye. Nyuma yuko data wa twese aduhaye igikingi, Imana ikwiye kuduha n'amasoko mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu mukobwa yasabye neza kuko yari umunyabwenge, aravuga ngo hari ninsaba nkasaba isoko imwe, iyo haruguru iyo hepfo nayo nzayikenera, ninsaba isoko yo hepfo niyo haruguru nzayikenera. Ese ni isoko cy'uyu mukobwa yasabaga? Izi soko yabwiye papa we ngo namuhe amasoko, nayahe masoko yamusabaga? Ese papa we nka Karebu, amasoko yahaye umukobwa we Aksa yari amasoko ki? Ni ayahe masoko yamuhaga? Aya niyo masoko nshaka ko tuganiraho, tukumvikanaho kandi tukanayasaba Imana natwe ikaduha amasoko. Imana niyo data, nk'uko uyu mukobwa yasabye se witwa Karebu, niko natwe dukwiye gusaba Imana natwe ikaduha amasoko. Ariyo data wa twese mwiza, Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Aya masoko Imana irayafite, ifite uburyo bwinshi bwo kuduha amasoko, ifite inzira nyinshi yacamo ikaduha amasoko. Yabashije kuduha igikingi n'amasoko irayafite, yabashije kuduha uburyo n'amasoko irayafite. Bibiliya iratubwira ngo icyatumye Imana itanga umwana wayo Yesu Kristo kwari ukugira ngo iduhe ubugingo, ikongera ngo ndetse iduhe ubugingo ndetse bwinshi. Reka rero nze kuzimbujyanya bya bintu ya masoko na cya gikingi mbigaruye mu buryo bw'umwuka. Haleluya, haleluya. Byari bikwiriye ko Imana itanga umwana wayo kugira ngo iduhe igikingi cy'ubugingo. Bene data, iyo wamaze kwakira Kristo, iyo wemereye Kristo ukava mu byaha, ukava mu byaha wakoraga, ugahindukira ukareka inzira zawe mbi, ukareka ibyari indamu yawe. Paulo yavuze neza, aravuga ngo ibyari indamu yanjye naje kubireba nk'amase kugira ngo ndonke Kristo. Amena. Rero iyo tronse Kristo, tuba twakiriye igikingi cy'ijuru, tuba twakiriye igikingi, tuba twakiriye adresse, tuba meze twahinduriwe ubuzima. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ndakwifuriza wewe wamaze kwakira Kristo, wewe wamaze, ndashaka kugana n'abantu bamaze kwakira Kristo, abantu bamaze kubabarirwa, abantu bakire Kristo nk'umwami n'umukiza. Twongere tuganire ku buryo bw'amasoko. Ntabwo ushobora kuba mu buzima udafite amasoko. No mu buzima busanzwe ku bantu bize, ntabwo umuntu ashobora kuba adafite ahantu abona amazi yo kunywa. Ntabwo byashoboka. Iyo udafite amazi kabone niba ufite ubutunzi bwinshi, ariko udafite amazi mu buzima nta kintu na kimwe waba ufite. Niyo mpamvu byari ngombwa yuko amuha ku masoko. Ndagira ngo dusengere muri aya masoko. Aya masoko yo haruguru ni ayahe? Aya masoko yo hepfo ni ayahe? Otiniyeli yabonye ko ari ngombwa ko bafite uburyo ariko bagombera kugira ngo bagire n'aya masoko. Hanyuma se nawe Karebu umugabo w'intwari Sebukwe Otiniyeli agira ubwenge, amuhereza amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Ndagusabira kugira ngo Imana iguhe amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyi soko yo haruguru reka tuyigereranye n'umugisha wo gusenga ukumvirwa n'Imana. Iyi soko yo haruguru reka tuyigereranye na connection ugirana n'Imana. Iyi soko yo haruguru reka tuyigereranye n'inzozi urota Imana ikavugana nawe. Haleluya. Iyi soko yo haruguru reka tuyigereranye byibuza wenda na cya gihe Imana ikwengura ijambo, iri jambo ukabasha kurisobanukirwa, ukarisobanura n'abandi nawe kandi rikaguhereza ubugingo. Reka tugereranye isoko yo haruguru nibi ufata usenga. Amena. Uyu muririmbyi wa 49 mu ndirimbo zo gushimisha yaravuze ngo ibiye nsenga Uwiteka bintarura mu magarara. Yaje kuvuga iki?
yesha gusobanura yuko iyi soko ibihe ayifataho bijya bimutarura nubwo ataba yabonye abantu bamuhakeya ariko akimara kupfukama ngo asenge iyi soko imutarura imuhuza n'Imana amena iyi ni soko rero yitwa iyo haruguru niyo Otinieli yahawe mu rugo rwe ahabwa na sebukwe ayihaye umukobwa we aramubwira ngo nguhaye isoko yo haruguru Imana ishimwe cyane nange nari ngusaba uyu mugoroba mu buzima urimo hejuru y'igikingi wabonye ndagusabira connection iguhuza n'Imana ndagusabira connection yongera kuguhuza na Kristo ndagusabira connection yongera kuguhuza na data wa twese mbese niba ari ibihe byo gusenga niba ari ibihe byo kuririmbira Imana hari abantu tugira uburyo bwo guhura n'Imana gutandukanye hari umuntu uhura n'Imana ari mu ijambo hari umuntu uhura n'Imana ari mu isengesho hari umuntu uhura n'Imana ari mu nzozi hari umuntu uhura n'Imana arimo kuririmba agafashwa akagira ibihe byiza kumva ibimyira kumva amarira akumva umutima w'utashyoma amahoro n'umunezero cyane ko Kristo yavuze ngo mbasigiye amahoro yanjye umuntu udafite isoko yo haruguru azi ko ubuzima bwe buzagarukira inaha ariko twe dufite isoko yo haruguru nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima Imana yacu nihabwe icyubahiro ahari kurira kwararira umuntu n'injoro ariko mu gitondo imundu zikavuga kuko dufite isoko Imana ishimwe nonge kunezererwa Imana ngusengera nkubwira ngo Imana yo mu gihugu cyo mwijuru igukingurira isoko yo haruguru iyi soko ni y'umumaro ndetse ngo hari indi soko yamuhaye ntago ariyo gusa yaramubwiye ngo ngwaye n'amasoko yo hasi bisobanura iki na amasoko y'ubuzima turimo na amasoko y'ubuzima twinjiyemo ubuzima bw'amasoko yagakiza gusa y'igicumi cy'ubugingo ariko ukaba udafite amasoko yaguhuza n'Imana ukaba udafite imigezi ikuvomerera ubu buzima turimo guhinga ukeza kurya bikemera gushaka imibereho bigakunda ubuzima bukemera ibyo nabyo na amasoko yo hasi birakwiye ko Imana iguha umugore birakwiye ko Imana iguha umugabo birakwiye ko Imana iguha urugo birakwiye ko Imana guha amazu birakwiye ko Imana iguha imodoka birakwiye ko Imana iguha ibyo ukeneye ukiri muri ubu buzima we kugira icyo wifuza kuko wabanye n'Imana iyo nayo ni isoko yo hasi bishatse gusobanura ngo aya masoko abiri iyo hejuru iguhuza n'Imana n'iyo hasi iguhuza n'abantu Imana ihabwa icyubahiro iyo uzifite ari ebyiri uba ufite igikingi mu mutima Imana ishimwe cyane nari mvuze ngo Imana iduhaye amasoko nari mvuze ngo Imana igushakira isoko yo hasi yongere gushakira isoko yo hejuru Imana iguha amasoko kandi iguha igikingi kuko uwiteka twemere kuduha igikingi tujye gusenga Imana ahari nawe uraburaniwe ahari nawe ubuze amahoro ahari nawe ubuze ibyiringiro ahari nawe uyu mugoroba wabuze icyo kurya ahari nawe wabuze aho kubita ahari wabonaga amasoko yose yaragufungiyeho iyo wabuze amasoko uruma iyo wabuze amasoko umera nk'agasi iyo wabuze amasoko umera nk'ubutayu ariko iyo amasoko yatobotse umuntu yongera kugira imigezi mizima Imana yacu nishimwe nari nkwifurije kongera kugira imigezi mizima nari nkwifurije kongera guhura n'Imana nari nkwifurije kongera kugira connection yo gusenga Imana ikakumvira haleluya nari nkwifurije kongera kugira amasoko yo hasi aho ucometse bikemera aho ushyize bikemera aho uhinze bikemera ndaguhenda hendera yera nikugarukeho nikubumburira ikirere nigutoborera ikirere haleluya Imana niyongere gukingurira amasoko kugira ngo ngere kuhura n'Imana kandi Imana yongere ibane nawe reka twongere twingingane n'abantu nanone bafite amasoko yo hasi yazibye ayo hasi byaranze uracuruza n'ibigenda urubaka n'ibifatika abana barakunaniye urugo ntagukirwumva ibintu byaragukomeranye uri mu bihombo bidashira uri mu burwayi budakira uri mu namara zitarangira uri mu nzanganoro bakwanga uri mu buzima bakuroga buri gihe nta buzima bwo hasi bufatika ariko dusenga yera iyo twemereye igikingi yemera no kuduha amasoko.